ushize mbwe gushaka kubana na papa. Kandi niwe yambwiye ko ashaka kubona. Wow. Don't say wow. Why? Bebe. Ndashaka ngubwire ko kugeza iyi saha nubwo turi gupanga gukora ubukanye nawe kandi tukaba dukundana. Ndashaka kubwira ko papa ashaka kunshyingira umukobwa. Nanone yewe nanone andongera nsubiramo bya bintu byose yambwira ko yakubakiranye gukuru akabashingira business nanjye nkakora akangura imodoka buri kimwe nawe umugore wishimye ubayeho neza. Nanjye byari inzozi zanjye cyangwa se n'inzozi zanjye. Ariko ibyo byose ndabyirengagiza mbitera umugongo sinita no ku rukundo rwanjye kuko nari natangiye no kumukunda. Nibwo bwa mbere niyumvishe mu buzima bwanjye byibuze njyewe nkunze umuntu nta atamatirije namugiriye impuhwe wenda ngo yaramfashije ngo ibiki ngo ngomba ngo kubyiyigamo ngo ibiki. Numbwiye ko byarangiye kunzura mugabo. Yego Jose. Ariko ibyo byose ndabyirengagiza ndavuga basi reka ndeke gutesha agaciro ubufasha nsabe yamfashije nta hantu mfite ho kujya kuba tutanaziranye tutari n'inshuti akamfata akanjyana mu nzu yego twaba mu buzima bubi ariko byibuze numva mfite ndakwanga bivuga gatanu ndakwanga ongera kabiri kuko karindwi ariko ibyo ndiko kubwira kimwe cyo nako aho naho ndagutsinze yes nakubwiye ongera urumva cyo ni igitego cya mbere kabiri ibuye ryanzwe nibyo ryakomeje ifuro gushaka utazi bibiliya papa uretse nze nkubwire gatatu nizere ko atari ubu yo yagerayo arankunda ako sister nyaramurozi ngira bamuroge nimujyane yo bamuvure icyakabiri ikindi cyanyuma ashaka kukubwira wowe ndikora ndacyakubaha kuko uri bofe wanjye ukaba ndatabukwe nicyo gituma nkora ndacyaguruka ibyubahiro byinshi nta byoro byawe nshaka ntabyo nkeneye pe ibyo wankoreye iwawe narakubiha ubiha abandi ugarukira hano ariko ubiha abandi ngewe ndakwiyamye mwemye kuri bushiti wanjye umujye kure sinakurenganya kuba ababyeyi bawe bafunze burundu iyo ni tongo ko nutitonda uzabasangayo udahindukira wowe narebi uvanye ubwijambo ariko ngiki Imana yifata mu bwijambo rimwe mbere kubasangayo nanjye wamvira mu nzu mbere kubasangayo wamvira mu nzu naho ababyeyi bawe bari uzabasangayo okay nibaboze nawe uzabora reba mujyana n'agatoki mujyana n'agatoki ariko Sauda akujya witaba neza ako watujwe discipline cyangwa karame bro nta soni bro nsosokora sinakuzi umva mubwire rero ngiye kuguha amahirwe ya nyuma yo kunyumva birababaje ko umukobwa nkawe mwiza ukubitwa kwa kutumva nongere mbisubiremo bwa mbere n'ubwa nyuma aya mukara gasore kitwa nde ngara gasore nishiri wawe urabisubiramo nta soni ako bro kuye kunya umukwe dukeneye mu muryango ni Gabi wenyine wisi ushaka mu muryango ndakubwiza ukuri nutabyumva ibyo urwo rurimi ngujya kuvuga rwashiri wawe nzarukata genda mukunda gakunde umva reka nkubwire
akukubite cyangwa mbamubwire genda ukubita ibyo ndamukunda pe ndamukunda cyane umva ariko wabuze amateka ari hagati yanjye na mushiri wawe nta soni amateka uramushiri wanjye arajya kuzira ibyaha ba mama na papa bakoze gutyo mva nkubwire rero ikosa ryabo ahubwo aho bari barahakwiye cyane nta n'isoni ntabwo nkwiye gutandukana na shiri wanjye kubera amakosa ya mama na papa nose mubonyemo iki ndamukunda gusa mbwira ikintu kizima afite cyagukuruye ariko niba mubwira ati umukwe dushaka ni Gabi bijya mu matwi yawe Gabi njye sinshaka no kumwumva Gabi ugomba kumwumva ugomba kumwitaho ugomba kumuha keya bro ndagukunda ndakubaha rero niba unkunda niba unyubaha ntabwo byakunda pe kora ibyo nkubwiye kora ibyo ngutegetse sheri wanjye ubundi umwangirije ko njye mukunda si unkunda nabikubwiye sheri wawe wabuzi iki hagati y'aba muryango n'umuryango wanjye cyangwa se n'umuryango wacu waba ukize ariko ararengana ntabwo arengana we yararengana ahantu ababyeyi bacu bari barahakwiye banyariye kubera bo barahakwiye banyariye kuri uriya muryango mubi mama wanjye uba mubwire ceceka uriya muryango ndawanga anga umuryango ariko wikwanga bavutse babisanga none se barazira amakosa yabo uriya muryango ndawanga ahubwo bakagombye gusaba imbabazi twebwe uretse sha kambanze nkubwire uriya muryango ndawanga agakoko gusa agakoko haba imbeba haba umusere haba iki cyaturuka muri muryango ntabwo ntandukanye na shiri wanjye ndagukunda ndakubaha ariko nabyagorana nta no byakunda mukura amatama mukura amatwi mukurira iki nushaka nk'utu muci naranye gukoresha inkoni ndi musaza wawe ndakuruta myakanye ndi umuntu ukwiye kurereshwa inkoni gusa sinzi umuntu nkwiye gukunda uwo ari we ndi musaza wawe ndakuruta urumva uranduta ariko nanjye ugomba kugenda ku marangamutima yawe no amarangamutima y'ubugoryi y'ubujiji sinyashaka mu muryango urumva njyewe James ndarahiye aya matwi atumva ngenda mukunda aya matwi atumva njyewe ndamukunda ni muri icyo kijenjese kiri aho ngaho niyo mpamvu uyoborwa nabi urumva uko nkubaha ubundi ugomba kunyubaha kuki njyewe utanyubaha ari nyine ninde mukuru niba ari njye rero nyubaha kandi unyumva ibyo nkubwira ko ninde mukuru sawa soda uri muzima mu mutwe ngende muzima byuzuye cyane ibyo nkora ndabizi uriya muhungu ndamukunda ni umusheri wanjye ahaza ibyifuzo byanjye siba nimero mbe na mbere ntabwo byakunda nguhaye iminsi 2 nzayisangamo iyi telefone nzayikwambura nzagura indi uzagura indi nayo nyifate nyibike sibyo ntabwo mbyemeye nzongera gusanga aya maboko yawe uri amaraso yanjye nzasanga gukoze ndetse nzasanga iyunge kugutacinga ubona uw'inkanda ugomba gukora kuri James ugomba kwita kuri James uriya kumukorakora ntabyo nshaka nora kuri inzobe niyo ushaka umushiririza uzambwire oya nzafana nawe bro mubwire mbwira nyine nta kintu kizima wavuga Tania wirira hasi ngende ugende akubundi reka umubaze uzagezayo kuba umwana cyane gushaka kureka nanjye tazo gutuma nanjye ndira ariko ni wowe bitera buri munsi ndakubwira ariko nagushaka kunyuma uriya muryango urawushakamo iki umugore ngo abakobwa bari muri iki gihugu wabonye za utari we mugore ukeneye Sauda ndamukunda okay
Suko badahari barari bananyirukankaho. Niba ari weho wanteje soso. Niba ari wamunteje. Hari mpamvu ndamubonye aha ngaho ugahita umubwira ngo kumva ngo soso ngo ndagira ngo ubwire ko usanga. Rega Mugisha ko umukunda nta kintu bintwaye ariko banza umenye icy'ingenzi. Ese nge urareba iriya famiye bahitanye ababyeyi bacu. Wowe ejo ninkubura bizagenda gute? Nzasigarana nande se basi? Bababwiza Zawude niba umukunda uramukunda ariko wamure kugashaka mu yindi famiye iduhaye amahoro. Bafungira. Niba udashaka kunyumva se kuki ushaka ko nkorera ibyo ushaka? Fungira bazumubwirisha nawe. Sibyo kandi reka kurira. Ngomba kukwitaho. None se kuki utari kunyumva? Ngomba kukwitaho. Ariko Mugisha hazana umuntu nkunda hazana umuntu nkunda nawe ugukunda tukaba umuryango mugari kandi ukundana warenze kuri za nzangano z'imiryango nawe ushaka kumera nka James nubwo yirirwa nkubita ngayibaze nicyo ndi kwibaza none se ejo naguhitana nzasigarana ntabwo azirenga azanyitaho nkuko wanyitagaho banza umbwire ubu papa na mama babaye bahari bakishimiye ibi bintu kubibona uri databaye ahari yakwishimira ko ndi gutera ikirenge mu cyo kurwanira icyo shaka ndashaka kugaragaza icyubahiro cy'umuryango no kugarura agaciro kuri uno musozi abantu batagisurana batagihahirana batakivugana ibyo bintu bakabirengaho mu bantu batwiciye akarusho n'ababyeyi bacu abo bagombaga gupfa mbese ubundi ntabwo twabitangira ese Mugisha uri muzima uri gutekereza neza ibi bintu cyangwa aho nari ngiye kujya ndabiritse kuko ndi kubona batameze neza none se ni uri kubitera ndababwira sibyo tuza ngaho sezeranya kure ya mukobwa Sauda naza azakwitaho nanjye azamuza amarira urukunyumva kandi nawe ngaho uri kurira ntabwo uzongera kuyarira urukunyumva Mugisha sinshaka kukubura ndashaka kwereka data umusaza we mubi w'umugome nyumva neza ndashaka kwereka data ko yasize umugabo ndashaka kwereka James ko yibeshye ndashaka kurwanirira uwo nkunda kandi nawe ndagukunda sezeranya kushyigikiye sezeranya kuri kumwe nanjye nyumva neza ndakurekura umbwiye Mugisha sezeranya ko buri ntambwe yose ndatera basi umbi inyuma reka rubanda runyanga basi wewe unkunde nuse nunyanga biragenda ute Mugisha niba unkunda basi nongere ahubwo niba unkunda mbwira ko gira gutya uri kwatonda batwibuka wowe batwibuka Mugisha ndagushyigikiye ariko nyine nubona bijemo intambara uzamureke sinzamureka Karibu. Umuntu makaribu niyinjire. Ugira amatwi? Ugira amatwi cyangwa wapfuye uhagaze? nari mbizi niyo mpamvu wamaye karibu nkajya kwinjira simbagira ngo ubwire impamvu ninjiye nuko nari nzi ko sheri wanjye n'ubundi atari hano Sheri wawe? yes Sheri wawe akuvuga sheri wumva nta soni ugira mushiki wanjye yakwitwa sheri wawe wowe urabona wakundana nawe wowe rubebe wowe James
uyu munsi nkufitiye ubutumwa nkuzaniye. Ibintu bitangira urabizi. Ababyeyi bawe bafunzwe kubera kwica abanjye. Urukundo ntabwo rwarebye kuri ibyo. Ntabwo ngenzwa no kwihorera. Hano nzika afite. Uyu munsi nkuzaniye ubutumwa bukubwira ko mushiki we ntateze kumureka. Ibyo wankoreye hano umunsi wa mbere bose nanjye banza tuze usome ubone kuza gusubiza. Urashaka kunsembura. Ibyo wankoreye hano umunsi wa mbere. Byinshi wagiye unkorera agasuzuguro ko kuza ku bitiri wanjye no kunyishonguraho unyereka undi musore. Unyereka ko ari uzashingira. Ntabwo mwarebye ku rukundo. James, ninjye wakakwiye ko kwihoreraho. Ninjye wakakwiye kuba afite umujinya. Ushatse gusura papa wawe uramubona. Mukaganira. Tuganira neza ko ari nawe wagushyize. Tuganirira ari muri gereza. Hanyuma gereza ni ahantu ararya. Arya iki? Arya ibiryo atishyuye akambara imyenda. Bira ni ibiryo. Data ari kubora. Bira ni ibiryo warya. Mama ari kubora. Uranyumva neza? Ese njyewe basi yo mubashyira hariya nanjye nkababona. Umva sha. Basi yo mubambika n'ubusa ariko nkababona. Nagukubitiye iwanjye, sibyo? Okay. Nge nagabi tugukubitira iwawe. Ahantu hose tuzahurira wafunze umutwe tuzagukubita. Bivuga ahantu hose nanjye nje kukubwirira iwawe kugira ubone ko none wamaze gutinyuka. Nari nzi ko muri abantu wenda hari n'isomo wavanye kukubaswa afungiye kwica. Ariko nta kintu wize nacishije make. Ariko none ndagira ngo ko tugiye guhangana nkubwire imbona nkubone. Niyo mpamvu nkubwirira aha ngaha iwawe. Ni nero ngo aho muzongera nje kukubwira iwawe. Nkubwire ko mushiki wawe ari nje nawe tukambikana impeta tukabyara. Uzadusure cyangwa uzarorere. Azi ko mushiki wawe cyangwa birorere azaba umugore wanjye. Ibihe byose. Uranyumva neza? Nenza